Ese ninde wagambaniye Yesu Kristo? Uko biri kose umwana waba yiga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza ndetse yewe no munsi yaho ashobora gusubiza iki kibazo neza kandi yihuse atajijinganya. Yuda Isikariyoti. Je nitwa James ndarukunda iki kiganiro cyo kitwa The Universe. Uzajya ugikurikirana buri gihe kuri Messenger TV. Yuda Isikariyoti ni umwe muri 12 bari intumwa za Yesu Kristo. Akenshi iyo wumvise iri zina mu matwi yawe nta kindi uhita wumva uretse umugambanyi wagambaniye Yesu nk'umwana w'intama w'Imana ku biceri by'ifeza 30. Nonaha ndamutse nkwise Yuda, uzi nawe uko wahita wiyumva? Ndetse biranagoye kubona umubyeyi wise umwana we Yuda cyangwa se Isikariyoti. Ubundi zina Isikariyoti bivugwa ko ryaba rifite inkomoko ku ijambo ry'Ikilatini Scarius, ryaba ngo risobanuye umwicanyi kurusha uko ryasobanurwa nk'izina ry'igisekuru. Ibi kandi bikavugwa ko ngo ryaba barizwa mu muryango w'Abisakari, bamwe mu Bayahudi bazwiho kuba ibyigomeke. Uretse kuba mu ntumwa 12 no kuba yaragambaniye Yesu Kristo umwana w'intama w'Imana, hari andi makuru yerekeranye na Yuda Isikariyoti agaragara mu bitabo by'Isezerano Rishya. Ahantu hose hagaragara urutonde rw'intumwa za Yesu Kristo uko ari 12 niwe uvugwa nyuma. Ikindi kandi ngo Yuda niwe wari ushinzwe icungamutungo. Nko mu gitabo cya Yohana ku gice cya 12 umurongo wa 6, ingeso ya Yuda y'ubujura no kwikunda igaragazwa bwa mbere. Hagira hati, icyatumye avuga atyo si ukubabarira abakene, ahubwo ni uko yari umujura kandi ari we wari ufite umufuka w'imiya akiba ibyo babikagamo. Aya ni amagambo akurikirayo Yuda yari amaze kuvuga nyuma y'uko Mariya asize Yesu amavuta y'igiciro cyinshi. Yuda mu mvugo ye yagaragazaga ko ayo mavuta yakabaye agurishwa idenariyo 300, bityo bakazifashisha abakene, nyamara Yohana we akaza kwandika bivuguruza ndetse akemeza ko yari amaco y'inda kugira ngo abone nawe ibyo yiba. Yuda rero bitari kera yaje kugambanira Yesu ku biceri by'ifeza 30, igikorwa twese tumwibukiraho. Nyuma yo guhabwa izo feza, Yuda yahawe ingabo zo kumuherekeza ajya kubereka aho Yesu yari Getsemani hafi y'i Yerusalemu ngo bamufate. Aha Yesu yari yajyanye intumwa 11 gusenga utabariyemo Yuda wamugambaniye iryo joro. Aho hari nyuma y'ifunguro rya nyuma. Bahageze ngo Yuda yasuhuje bagenzi be, maze ngo ageze kuri Yesu aramusoma. Ibi ngo byari ukugira ngo yereke abo bari kumwe Yesu wari we, maze hanyuma ngo bamufate. Igitabo cya Matayo ibice 26 n'umurongo wa 14 n'icya Yohana ibice 12 umurongo waho 6 bigaragaza igikorwa cya Yuda nk'igikorwa cy'umugambanyi n'umuntu ukunda iby'isi. Naho icyaruka igice cya 22 umurongo wa 3 kugeza kwa 6 kikavuga ko ari Satani winjiye mu mubiri wa Yuda akamushuka ngo agambanire umwami we. Ibi bikanemezwa na none mu gitabo cya Yohana igice cyawo cya 13 umurongo wa 27, aho nyuma yo gusangira ifunguro na bagenzi be ngo Satani yinjiye muri Yuda, maze Yesu akamubwira ati, icyo ukora gikore vuba. Icyo gihe ariko umubari aho nta wasobanukiwe icyo umwigisha yavugaga, ngo bamwe baketse ko yaramubwiye nk'umubitsi ati, genda ugura ibyo dushaka kurya ku munsi mukuru, cyangwa ati gira icyo uha abakene. Muri iki gitabo kandi cy'ubutumwa bwiza bwa Yohana hagaragaramo amagambo ya Yesu nawe ukahishura iby'umwe muri bo. Igice cyawo cya 6 ku murongo waho wa 70 hari amagambo ya Yesu agira ati, mbese si jye wabitoranirije uko muri 12? None dore umwe muri mwe ni umwanzi. Inkuru n'imyemerere bitandukanye
bivuga ku rupfu rwa Yuda mu buryo kandi nanone butandukanye. Nk'igitabo cya Matayo igice cyawo cya 27, umurongo wa 3 kugeza ku wa 10, kigaragaza ko uyu mugabo ngo nyuma yo kumenya ko Yesu yagambaniye aza kwicwa, ngo yaricujije ndetse asubiza ifeza yari yahawe maze yiyahura yimanutse mu giti cyaje no kumwitirirwa. Ikindi gitabo kivuga kuri ibi ni iki byakozwe n'intumwa. Ku gice cyacyo cya mbere umurongo wa 18 hagira hati: kandi uwo muntu amaze kugura isambu ku byo yahaweho igihembo cyo gukiranirwa kwe, agwa yubamye araturika, amara ye yose aratakara. Ibi ngo bikemeza ko ibi yaba yarabikoze bigendereye kurusha uko byaba byarabaye nk'impanuka. Hari undi mwanditsi kandi witwa Dante, nawe wanditse igitabo yise Inferno. Muri iki gitabo agaragaza Yuda Isikariyota ikuzimu ari kumwe n'abicanyi ba Julius Caesar, Brutus na Cassius. Ariko nubwo izina Yuda rikoreshwa kenshi risanishwa n'ubugambanyi, nk'aho bita abagambanyi Abayuda, cyangwa se bakavuga bati iyo ni bizu ya Yuda n'ibindi, ntabwo ibyanditswe byose bimugaragaza nk'umugambanyi. Nko muri Islam bavuga ko ngo Yuda yaba yararetse ubugambanyi, ahubwo akaza kubesha Abayahudi kugira ngo arengere Yesu, ndetse ngo Yesu ntiyigeze abambwa. Umwanditsi wo mu kinyejana cya 14 witwa Aldis Mashik avuga ko ngo Yuda ahubwo yaba yarihinduye agasa na Yesu, bityo akaba ari ubambwa mu mwanya we. Igitabo cyamwitiriwe na cariko ngo cyaba cyaramugaragazaga nk'umufatanyabikorwa wa hafi wa Yesu, ndetse ngo yari umyizerwa cyane kuri we. Hari igitabo cyavumbuwe mu mwaka w'1970 ngo cyaba cyaranditswe muri za 300, cyaje no gusohoka muri 2006, cyerekana ko Yuda ari we ntumwa yonyine kandi ngo yonyine yaba yarumvaga neza kandi igasobanukirwa ubutumwa n'inyigisho za Yesu Kristo. Iki gitabo ngo kivuga ko igihe cyo kwizihiza umunsi wa Pasika, ngo Yesu yaba yarajyanye Yuda ku ruhande akamuhishurira ubwiru bwerekeranye n'Imana ndetse n'ibijyanye n'irema. Ibi ngo bikerekana uburyo Yuda yaba ari we ntumwa iruta izindi. Nitwa James Ndarukunda, ikiganiro cya The Universe. Habaye hari igitekerezo cyangwa se inyunganizi waduha, wabitwandikira muri commentaire. Kora subscribe kuri channel ndetse ntiwibagirwe no kubisangiza n'abandi. Mahoro y'Imana bane namwe.